Bagatumira n'inshuti yacu mu China, manager w'urubuga rw'imikino. Yari ahari manager. Manager mu China Fred. Ramwoka byaramwe. Murera. Inama yabaye ejo kuri hoteli, bahuriye muri iyo hoteli. Ibindi wakomeza wa mugani wa Riga. Ibindi bijyanye n'iyi gala yagaragayemo amasura y'abagabo bakomeye cyane bakunda ikipe ya Rayon Sport. Ntabwo bose ndi buze kubavuga uko bakabaye, ariko bamwe mu bagabo muzi baje, abagabo benshi cyane. Urumva perezida Tadeyo, perezida Muvunyi, aba bose bari bahari, bakaba baritabiriye nyine uyu muhuro bahise gala night, bahise gala night, ikaba ari gala yo kuganira cyane cyane Rayon Sport. Uwo bita Muvunyi yarabisobanuye, n'ubu biracyabakurikira. Yavuze ko nta kibazo na kimwe Rayon Sport igira, igira ikibazo cya mikoro gusa. Inama aho gala ihuriye baba biga ku mafaranga, kwari ukwishimira ibyo bagezeho, kwishimira ko batowe, kwishimira ko ekipe yasoje phase aller iyoboye urutonde rwa shampiyona. Yari inama yo kwishimira ibyo bagezeho, ariko no kwiha intego ibyo bagomba kugeraho. Perezida Tadeyo afata ijambo yavuze yaragize ati, "Intsinzi n'igikombe biri imbere yacu, muze duhindure amateka." Uwo ni Tadeyo. Uwo ni Tadeyo avuga ati: "Intsinzi n'igikombe biri imbere yacu. Imbere yacu, nimuze tubiharanire tubigereho." Urumva, hanyuma Paul Muvunyi aravuga ngo kubaka ahazaza ha Rayon Sport heza kandi hayigira ikipe ikomeye niyo ntego yacu. Tugomba kubaka Rayon Sport not only today, ahubwo no guteganya ahazaza ha Rayon Sport. Ubwo ahangaha rero muri iyi gala night yari irimo abantu benshi cyane, uwitwa Gacinya Chance Denis n'umudamu witwa Joseline Rugema niyo bari ba coordinateur b'umugoroba bw'igikorwa. B'igikorwa. Hanyuma baganiriye byinshi cyane bitandukanye. Hanyuma Muhirwa Prosperi yagize ati: "Abakinnyi bashya kandi beza, turatangira imikino yo kwishyura bahageze." Murabyumva? Abakinnyi bashya kandi beza. Heza. Uvuga ngo perezida Muvunyi yavuze ko bo icyo bashyize imbere, ubwo urumva nk'umuntu uyobora board, ni ukubaka ahazaza ha Rayon Sport, ni uguta bya bindi nyine mu kanya by'imishinga yo gutangira nyine kuba Rayon Sport irimo abanyamigabane. Niyo ubundi wahategura ahazaza ha Rayon Sport, ko bateganya ko abanyamigabane baramutse bitabiriye bashobora gukusanya amafaranga yagura nk'inzu muri centre commercial hariya mu mujyi. Iyo nzu ya Rayon Sport ifite imiryango wenda runaka, ikazajya ikodeshwa amafaranga akajya Yinjiriza Rayon. Yinjiriza Rayon Sport, abanyamigabane bakabona inyungu, andi ikindi gice cy'amafaranga kigakoreshwa mu kugira gute? Mu guteza imbere Rayon Sport. Bavuga rero ko baba bafite nyine, urumva, ibikorwa by'ahazaza bizababyarira inyungu. Kuri Tadeyo we yaravuga ati: "Turabibona, biragaragara, biri imbere yacu, ahubwo nimuze dufatanye tubigereho, dutware igikombe, twubake." Kuri Prosper we yavuga ku bijyanye na recrutement, kubera ko abantu abariyo benshi baravuga bati: "Ni gute Rayon Sport yacu yiyubatse, ko mukeba yiyubatse?" Denis Omedi akaba yaratangiye imyitozo, uwo bita Kiwanuka akaba yaratangiye imyitozo, uwo bita Watara akaba Watra yayitangiye. Jibril Sheikh Watra akaba yatangiye, twe turihe? Aravuga ati: "Mu nzobe muri Gin Limited mu kire Nyarugenge." Aravuga ati: "Twatumirijwe gushaka ubushobozi n'amikoro n'ibitekerezo kugira ngo twubake umwaka w'imikino ubyara umusaruro." Niwo Yatangiye kwishyura kuri level, ubu ntabwo yakubwira uburyo muri Ubu ntabwo yaguha amakuru se. Biragoye. Yaba yahindutse akanya gato, yaba yahindutse akahe kanya, urumva so. Aba bagabo, ikindi mugomba kumenya, abitabiriye Gikundiro Gala Night baraye bose bahawe ikarita y'umunyamuryango ya Rayon Sport Limited, ikigo cy'ubucuruzi cya Rayon Sport. Mwabyumvise? Yego. Rayon Sport Limited yatangiye. Kampani. Ni kampani. Abantu bari bitabiriye rero iyi nama, barimo na Mucayina, batahanye ikarita y'umunyamuryango. Membership card. Membership card. Mu kwezi gutaha ubunyamuryango buzatangira gutangwa kuri bose. Noneho bahere ku bari muri Mu nama, mu nama, mu birori. Ubu rero iyi membership card igura 30,000 by'amafaranga y'u Rwanda, niwo mugabane wa muri Rayon Sport. Kandebe ibindi abantu bakwiriye kumenya. Ni sawa. Fana ikipe ufite n'uburyo bufatika bw'uburyo uyifanamo. Ba Damuru bari bahari, Damuru. Kamayirese. Kamayirese yari ahari, ba Nguvu Jini bari bahari, badamu b'abakire cyane hano, ba Haji Kanyabugabo ngaba. Ba Bazili se ubwo ntibari bahari? Bazili ntawe ndimo ndabonamo, nyir'ibirombe. Nyir'ibirombe. Harimo abakire benshi cyane, ba Maître Zitoni ndababona, urumva, n'abandi benshi batagiye bagaragara muri aya mafoto, ariko barahari, bari bahari ari benshi cyane. Hateraniye abanyamuryango ba PSF. Hanyuma ego, ba Claude w'imishinga, abantu benshi bagiye batanga ibitekerezo bavuga ati: "Turi tayari." Ntuze Lambert, uramubona? Mbere we. Lambert ni mukuru wa Byiringiro, ni murumuna wa Byiringiro Musanze. Medicide. Medicide. Ndamubona. Umukire Lambert, uramubona, umukire Lambert. Ndamubona. Yari ahari cyane. Urumva, ba Roger vice perezida, abakire benshi cyane bari bahari, bateranye, ba Patrick bari bahari, bari benshi cyane. Hanyuma ubwo Dusoza. rero dusoza, batanze amafaranga angahe? Icyaje kumenyekana ni uko abakire 36 ba Rayon Sport bakusanyije miliyoni 77 z'amafaranga y'u Rwanda, azatangwa bitarenze tariki 2 z'ukwezi kwa kabiri. Izi miliyoni 77 z'abakire 36 zigomba kuba zageze kuri konti ya Rayon Sport tariki 2 z'ukwezi kwa kabiri. Ikindi, hari abakire umunani mu bari batumiwe, buri umwe. Mu bakire umunani? Mu bakire umwe mu munani biporononshe ngo bavuze ko bagomba kuzajya batanga amafaranga ategura match. Ni ukuvuga ngo ngewe, umuntu umwe ku giti cyanjye, niba ari match ya Rayon Sport na Gasogi, ubwo ni Kwizigira uyishinzwe, uwo mukire ngo azajya atanga amafaranga asabwa na prime y'inyunganizi. Yunganira isanzwe. Yunganira isanzwe. Ni ukuvuga ngo umukino Igikombe ko bashyizeho mu imbaraga mikino cumi z'umurengera. n'itandatu hari imikino umunani yabonye ba nyirayo bazayitegurira. Urimo urabyumva? Uyu mukire yatahanye jurune. Bya bindi rero baca umugani ngo urumva ibirenge niwo ubwirwa. Uwo mugani abawushinzwe bawusesengure. Urumva APR niwo ubwirwa. Kaba kabaye. Hanyuma andi makuru yavuzwe, Rayon Sport, Paul Muvunyi yabwiye abitabiriye Gala Night ko hari banki bari kuganira bagomba gutangira kuzajya bakoranwa, akazayitanga, bakazajya bakorana, akazayitangaza tariki 2 z'ukwezi kwa kabiri 2025, ari nabwo hateganyijwe inama y'inteko rusange idasanzwe. Wumvise ya deadline? Kangahe? 2 z'ukwa kabiri hazaba inteko rusange idasanzwe ya Rayon Sport. Ari nabwo ayo Ariko mafaranga azaba ba bakire yatanzwe. bazaba batanze amafaranga, ari nabwo hazatangazwa banki ngo bazakorana muri uyu mushinga wa Rayon Sport Limited. Gusa iyo banki ikoresha ibara ry'ubururu n'umweru. Ni urucabana. I&M Bank, I&M Bank. Ibizi turabufite. I&M Bank. Ibizi bituri nabyo. I&M Bank, reka turakorana hano. Turakorana I&M Bank. Kubavuga nta kibazo. Rwose I&M Bank ngo iri mu biganiro bya nyuma no gukorana na Rayon Sport. Ngayo ngoko. Sayora. Yes, hanyuma rero turaje tuganire, ariko reka tuba tubabwire ko Action Clear ifite isabune zikora isuku rwose, zihashya isuku. Savon liquide, isabune y'ibyombo ikanakoropa, shampoo, zihashya isabune- umwanda, zihashya apana umwanda, nako zihashya umwanda Ni rwose, isabune sorry. nziza cyane za Action Clear. Bagira Savon liquide nziza cyane, iyo ni isabune yogeshwa ibyombo ikanakoropa. Bafite car shampoo ikoreshwa mu gusukura imodoka yawe igahumura, irangi ntiripfe. Bagira iyo bita iyo ni car soap. Bakagira shampoo yoza umusatsi w'umuntu ukarambuka ugasa neza cyane rwose, ugahora ufite fraîcheur. Bakagira iyo bita bar soap, niyo sabune yimesheshwa.